Mu ishuri rikuru ry'imyuga n'ubumenyingiro rya IPRC Tumba hatashywe inyubako izagitangirwamo amasomo y'ikoranabuhanga rihanitse ya Mechatronics. Ni inyubako yubatswe ku bufatanye na Leta y'Ubufaransa. Bamwe mu barimu ndetse n'abanyeshuri bo muri iryo shuri bakaba bavuga ko bitewe n'ibikoresho byo ku rwego ruhanitse biri muri iyi nyubako biteguye kubona umusaruro ufatika mu masomo yabo. Inkuru irambuye na Mbabazi Dorothy. Ni inyubako yubatswe ari nako hatanga amahugurwa kuri bamwe mu barimu bigisha amasomo atandukanye mu mashuri makuru y'imyuga n'ubumenyingiro hirya no hino mu gihugu. Imirimo yo kubaka iyi nzu kandi yanajyanye no kugura imashini zigezweho, kubaka laboratwari zigirwamo amasomo atandukanye y'ubumenyi mu ikoranabuhanga ndetse n'isomero rinini. Bamwe mu barimu bavuga ko bifashishije ibikoresho bigezweho bigishirizamo bizabafasha gutanga ireme ry'uburezi. Ni mu gihe abanyeshuri nabo ngo bazatanga umusaruro ufatika ku iterambere ry'igihugu. Icyo bikemura mu bisanzwe byo twigishaga ni ukuvuga ngo iyo wigisha ubukeneye hari ibyo wigisha wowe ufite nka mwarimu, ariko ubukeneye naho bikorerwa. Byinshi mu byo twakoraga kuko bazanyemo ibikoresho bishyashya bitari bisanzwe aha ngaha byafashije n'abarimu kudusangiza ubumenyi bari bafite. Ubu ngubu babaga babifite ko batabona uko babiduhereza. Birashimishije cyane kuko iyo ubasha kuba warebaga ibintu kuri televiziyo ubibona hanze ukabona namwe mu gihugu cyanyu mu kubikora birashimisha cyane. Umushinga wo kubaka iyi nzu yigirwamo n'ishami rya tekinike cyangwa Mechatronics muri IPRC Tumba washyizweho ibuye ry'ifatizo na Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron mu ruzinduko yagiriye mu Rwanda mu mwaka w'2021. Ambasaderi w'Ubufaransa mu Rwanda Antoine Anfray yavuze ko icyo ari ikimenyetso cyiza cy'umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa. Bamwe mu bayoboye Ubufaransa mbere y'igihumbi kimwe 1994 ntibafashe imyanzuro ikwiye kandi byagize ingaruka mbi nk'uko byagaragaye muri raporo ya Dikere ku Bufaransa nabwo bwatije umurindi jenoside yakorewe Abatutsi. Nanjye mbyemera nk'uko ariko amateka. Byari ngombwa ko ku ngoma ya Emmanuel Macron akora igikorwa yakoze cyo gusura u Rwanda. Mu by'ukuri tugomba kwigira ku byahise kugira ngo twubake none hategure ejo hazaza. Iyi nyubako ya Mechatronic Tumba ni igihamya cy'icyemezo cyiza cya Leta y'u Faransa mu gukorana ndetse no gufatanya na Leta y'u Rwanda. Ishuri rikuru ry'imyuga n'ubumenyingiro ryigamo abagera ku 10,239. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Uburezi ushinzwe ikoranabuhanga n'amashuri makuru y'imyuga n'ubumenyingiro Irere Claudette yavuze ko kuba inyubako nk'iyi igezweho yuzuye muri IPRC Tumba ndetse n'izindi nkayo zirimo kubakwa hirya no hino mu mashuri makuru y'imyuga n'ubumenyingiro ngo bizongera umubare w'abitabira amasomo y'imyuga. Turizera yuko bizanatuma umubare w'abitabira amashuri y'imyuga n'ubumenyingiro wiyongera, kuko aya mashuri iyo yavuze burya ubuvuzi ibikoresho. Abenshi rero rimwe na rimwe ntabwo bifuza kwitabira amashuri yitwa ko ari ay'imyuga n'ubumenyingiro adafite ibikoresho. Ariko hano muri IPRC Tumba mwese mwahasuye mwahabonye haraduha icyizere kandi twese twabibonye ibikoresho bihari. Uretse muri IPRC Tumba, inyubako nk'iyi irubakwa muri IPRC Karongi ndetse na Kitabi. Uyu mushinga wa Leta y'Ubufaransa urashyirwa mu bikorwa n'ikigo cy'Ubufaransa gishinzwe iterambere, ukaba ufite ingengo y'imari ingana na $9,150,000 n'ibihumbi 700 by'amafaranga y'u Rwanda. Mbabazi Dorothy mu karere ka Rulindo.